Jean-Marie Vianney Rurangwa ndabashuhuje mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Ikiganiro nishimiye kugirana namwe ku isohoka ry'igitabo mumaze gushyira hanze muri iyi minsi kije gikurikirana n'ibindi bitabo byinshi n'ibindi bikorwa byinshi mwagize mu bihe byashize. Ndibuka yuko nanonsa mvuga yuko iki kiganiro kizabaho, nabonye témoignage nyinshi ziturutse hirya no hino ku isi mu banyarwanda, abaciye mu ntoki zawe, abo wigishije, abo watoje muri mu mateatre, abo mwahuriye mu biganiro mbwirwaruhame bitandukanye haba mu Rwanda, muri Canada n'ahandi hirya no hino mwagiye muca. Nagira ngo rero uyu mwanya ubere rwose abadukurikiye kumenya d'abord mbere na mbere Rurangwa Jean-Marie Vianney utuye muri Canada. Ubu wakwibwira ute abadukurikiye? Uri muntu ki? Wakoze biki kugeza aho abantu bose uyu munsi bavuze ati turashaka kumva ikiganiro cya Rurangwa no kumenya igitabo giherutse yasohoye? Umwanya ni uwanyu Rurangwa. Murakoze bwana Karirima. Nitwa Rurangwa Jean-Marie Vianney nk'uko wabivuze, nkaba ndi umunyarwanda ubundi ni mu Canada. Navukiye i Runyinya itariki ya mbere mu kwezi kwa kabiri 1959. Hanyuma mfite imyaka 2 ubwo niho hazaga n'intambara yabaye muri iriya myaka, intambara nyine yahigaga abatutsi kubera abarwanisha kwa Parimutu batangiye kwica abatutsi. Turahunga n'ababyeyi banjye tugenda i Burundi, ntungira i Burundi. Nari umwana nagiye kumenya ubwenge mu by'ukuri ndi mu ikambi y'impunzi yitwa Nyarunazi, ni ahantu Muyinga, province ya Muyinga. Ubwo niho nakuriye, niho nize amashuri abanza. Hanyuma njya kwiga mu seminari ntoya yitwa Saint-Pie-X, seminari Saint-Pie-X Muyinga. Aho ngaho nko kilometero 25 nyine y'iyo kambi y'impunzi twabagamo. Ndangije ubwo nize no kwiga ahantu hitwa i Ruhanga muri Bururi, umwaka wa nyuma i Bururi, lycée de Rubanga. Niho narangije ngera noneho mbere yuko njya muri university mu mwaka umwe muri ahantu hitwa mu Mugamba, nigisha muri primaire. Ntabwo sinari mfite kugira ngo muri university, ubwo nagira ngo ndeko nabona udufaranga tukiya twaje nzabona uko nabona na inscription tsiko no kubika urebye twahemaze. Ariko nyine umwaka ushize narakoze ni experience nagize. Hanyuma njya muri university niga ibintu banshyize kuko nanasabye ibindi. Icyo gihe hari igihe basabaga ibintu bakagushyira mu bindi, ariko bagize kwiga Igifaransa. Yanasabye kwiga imibare na medicine uretse ko numvaga ntayikunda cyane, ari naho nari mfite amanota ashobora kuyiga. Ariko banshyira mu Gifaransa nta gisabye, ariko kubera ko nafite amanota menshi mu Gifaransa ndakiga kandi nkiga ngikunze rwose. Ubu nta nubwo numva ndogreta, donc bimbabaje ko nizi Igifaransa rwose, ahubwo ndabyishimiye kuko cyatumye nkiga neza. Hanyuma nanacyandikamo, bituma rwose numva ari ururimi nkoresha mu bintu bigenda nkora byinshi. Na none ndakigisha, narakize ndakigisha, n'ubu ndacyakigisha, nicyo kintunze. Hanyuma ubwo rero navuye muri université njya gukora ahantu muri Bururi nyine hahandi nize imyaka 4 muri lycée Rubanga, umwaka umwe, imyaka 3 muri lycée ya Rutovu. Rutovu ni muri Bururi, hariya muri province ya Bururi. Ndangiza hanyuma imyaka 3 ine nako muri iyo province ngiye Bujumbura, njya kwigisha abana b'impunzi kuri Saint Albert. Kuri Saint Albert rero niho nigishije, ariko kandi mfite akazi, nkora akazi ka théâtre. Niho nafunze théâtre ya mbere yitwa la troupe théâtrale du lycée de l'Amitié.
kuri Saint Albert yahindutse lycée de l'Amitié kuko bageze gushaka guhindura nyine ibintu byari byerekeranye n'ibintu bya kiliziya arabisimbura n'ayandi mazina. Ubwo rero kuri Saint Albert yo mu Ngagara yabaga mu Ngagara yiswe lycée de l'Amitié. Troupe yacu rero nafunze nyine nahimbye ngeze aho ngaho nashinze ngeze aho ngaho yitwa troupe ya lycée de l'Amitié yaje gukina amateatre gutegura amateatre nanditse nyinisha n'abanyeshuri banjye n'abandi bo hafi aho ngaho abanyarwanda babikundaga kandi bumvaga n'impamvu tuyandika tuyakinisha mu mateatre bakamfasha kugira ngo nyine tuyikine. Nuko nanditse amateatre menshi cyane amwe bayabuza no gukina ku mpamvu yenda zo kumbaza ndazikubwira, ariko hari n'andi yakinwe ubwo nk'ipièce nari nanditse Les Enfants du Soleil, La Voix du Retour, izo barazimwe gukina kubera ko byavugaga byeruye ibibazo twari dufite by'ubuhunzi. Wumva rero kiriya gihe ushaka kuvuga ubuhunzi kandi bashaka kuduheza ishyanga ntabwo byanezerezaga serivisi z'ambasade. Uburyo rero babwiye minisitiri w'umuco icyo gihe arazibuza rwose. Ni shock twagize, ni ikintu cyatubaje cyane kuko twari twaziteguye nako tugomba kuzikina. Noneho umunsi twagiye na dekoro twamaze gushyira muri sale bavuga ko tudashobora. Narinze kujya kuri televiziyo kuri radiyo kuvuga ko abaguze amatike basubiraho bayaguye bakasubiza amafaranga yabo. Urumva nitwe twahombye, ariko ntibyaduciye intege kuko nahise nandika izindi nk'iyitwara Traversée du Désert ariyo yatumye imenyekana cyane, yatumye n'izina ryanjye rimenyekana. La Traversée du Désert. La Traversée du Désert ni pièce abantu yashyizwe no kuri televiziyo y'u Burundi, ariko ikinwa no mu marise menshi cyane na n'ubu baracyayikina, ariko urumva rero barambabaje ariko ntibyanciye, nakomeje kwandika na n'ubu ndacyandika. Ubwo ndangije rero batubujije no gukina, noneho biza gukara kabisa, babuza teatre, babuza n'imbyino, babuza n'indirimbo, ibintu byose bijyanye n'abanyamikino nyarwanda barabihagarika. Buri gitaramo cya nyuma twagikoze itariki 22 umunsi mukuru w'impunzi, nicyo cya nyuma 22. Ubu rero mbonye ko nta kintu gikora, abanyeshuri banjye bari bigihari, benshi bari baratabaye bagiye ku rugamba, nanjye bambuje gukina, bamaze no kumbwira ko ntagomba rwose no kugira icyo ndandika. Sinzi umuntu w'umuvandimwe wamfashije njya muri Italy. Navuga ko nasaga nk'uhungiye ankora muri Italy. Nagenda muri Italy naho ndandika amateatre yanjye ni Italiyani vuba cyane rwose, by'umweru bibiri nashobora kwiranja nkavuga hashize nk'amezi abiri nashobora kugihindura amapiyesi yanjye nahise kinamico zanjye nahise nishyira mu Italiyani, none nzikinisha rero i Roma. Ngiye i Roma nabanje mu mujyi wa Bari, hanyuma ngira utuzi nyine twa plonge kugira ngo nshobore kuzabona amafaranga yo kwiyandikisha. I Roma ndamenyera umujyi nyine waho ukuntu ushobora kubaho, ndiga sociologie, nize igifaransa i Burundi, aho ngeze i Roma niga mu Jesuite, université yitwa Pontificia Università Gregoriana, ni université ya Papa y'abajesuite. Niho nize sociologie ya licence, ariko aho nyine ubwo nabaga muri centre international culturel yitwa Centro Giovanni XXIII Jean 23. Aho rero nagiraga teatre, bindi bambuje gukina nabishyize mu Italiyani, twari tubikina n'abanyeshuri b'abazungu, abanyafurika bandi twabanaga muri iyo centre, twabana abanyeshuri 150. Ikaba ifite groupe ya teatre nayikoreraga n'imivugo n'uturirimbo. Noneho ubwo na jenoside irabaye rero nk'abanyarwanda twari dukwiye tubaza bati bya bintu biba n'ibiki, bakamamagana muri conference ngabivuga nk'explica nkasobanura impamvu yo, kuko ibyo babivugaga nabi, bavuga ko ntabwo bari babizi kubona byari bwa mbere babibonye. Abantu bicana kuriya bakavuga ati intambara y'abahutu n'abatutsi ni intambara y'abantu barebare n'abagufiya, ni intambara y'abahinzi n'aborozi,
y'abagome n'abeza ibintu nk'ibyo ngibyo noneho nkumva nkumva birangiye umutwe nkumva bariho bivuga uko kameze ubu rero kubera ko ngewe nari maze no kwiga sociology maze kwiga ibintu bya ideology ibintu bya ethnicité numvaga mfite ububasha ubushobozi n'ubushake n'umutima wo gusobanura jenoside neza kurusha uko abo bajournaliste b'abataliyani batari bayizi ubwo rero bantumiraga nagira umwanya navuga poeme ngiye nko muri théâtre ahantu bakantumira akagenda nkavuga kanahita mba nababwira n'ibiro biba kugira ngo babyumve neza kuko ntabwo bari babizi ubwo rero niho ndangije mu Butaliyani ndangije kwiga ubwo haje jenoside yari irangiye ubwo mu 1998 hari projet yabaye projet yitwa Rwanda écrit par devoir de mémoire n'ukuvuga ngo Rwanda kwandika tuvuge kugira ngo abantu bazibuke ubwo rero yari projet ihuza abanditsi bari basanzwe bandika abanyarwanda 10 nanjye ndimo noneho inshingano zayo zari kwandika ibihangano guhimba ari inkuru ndende ari imivugo ari théâtre zivuga jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo itazibagirana abantu bazajya basome izo roma inkuru ndende izo nkuru ntoya iyo mivugo izo théâtre izo kinamico nanditse ubwo nyine niwo mugambi wacu tuba dufite byamaze imyaka 2 ku buryo nyine mu 2000 twagiye kwipresenta twagiye kubyerekana i Rwanda no mu France ibyo twagize kubera ko iyo projet ni fondation yitwa Fondation de France yari yayifinanshije noneho rero turagenda presenter i Rwanda tujya ni Burayi nyine mu France turapresenta ibitabo twanditse muri iyo projet voilà nuko rero natangiye kwandika kuri jenoside ubwo nanditse igitabo cyitwa Le génocide des Tutsis expliqué à un étranger ubwo niho navuga ko nk'ibitubwe jenoside isobanuriwe umunyamahanga kuko nyine n'ubu nabonaga icyo gihe abanyamahanga batamva neza bayivuga nabi bavuga uko bishakiye none umva ko mfite inshingano nk'umunyarwanda bireba numva ngomba kubivuga uko byabaye ko bimeze bitandukanye n'uko nabonaga mu binyamakuru no muri televiziyo z'abazungu babigira ubwo ni minisiteri ya culture yari yansabye minisiteri y'umuco yansabye ko nanjye najya hamwe n'abo banditsi kubera ko bari bazi ko nsanzwe nandika rwaye Burundi nuko nagiye muri iyo groupe muri iyo team y'abanditsi nandika ibitabo ariko nyuma yaho rero ubwo naje no kugaruka mu Rwanda nandika amateatre njya kuri Centre Universitaire des Arts mpabura n'umugabo two kusira muko turakora twigisha abana twandika amateatre turakinisha noneho umunsi kwa kane minisiteri ikambwira tugafatanya nkagira teatre ya commemoration yo kwibuka kugira ngo nyine nk'uko twabivuze yo kuzibagirana voilà ubwo rero mvuye mu Rwanda nagiye kwise ndigisha kuri RK Kabgayi iruhande nangije rero nibwo nyine naje muri Canada nje kugira ntuze troisième cycle ya maîtrise muri sociologie kuri Université d'Ottawa nza nandika ibitabo ariko ubwo nanditse yindi iyo babuze za Roma n'ibyo bita essai cyangwa nkafatanya n'abandi kubyara ibitabo bita œuvre collective nandika na n'ubu ndacyandika ubwo rero ndi hano maze muri Canada imyaka 13 mu Canada n'ubu mfite double nationalité je suis rwando-canadien cyangwa au Canada ufite origine nzifata zose kumva parcours yawe birashimishije kuko birimo experience ubunararibonye bwinshi kandi bufite aho buganisha mu kubaka amateka no kuyavuga neza y'u Rwanda kugira ngo urubyiruko ruzamenye hari icyo gitabo wanditse kuri le génocide perpétré contre les Tutsis
expliquer aux étrangers. Non, non, non. À ses enfants. Ndavuga icya mbere. Expliquer à l'étranger. Noneho ndashaka kugaruka kuri iki ngiki expliquer à ses enfants. Urumva ni continuité. Ego, kabisa. Nagira ngo noneho utubwire kuko nakurikiye cafe littéraire yabaye mu Rwanda mu biganiro mwagize aho waganirije urubyiruko haza kuvamo igitekerezo aricyo cyabyaye iki gitabo. Nagira ngo udusobanurire iki gitabo ni igitabo. Urakoze. Mu by'ukuri iki gitabo gikesha cafe littéraire kuko iyo najya muri cafe littéraire ntabwo nari kucyandika kubera iki urumva naprécisa ko ari le génocide perpétré contre les Tutsis du Rwanda expliqué à ses enfants. À ses enfants. Urumva naje nyine bantumiye batumye abanditsi bari mbere muri ya projet ariko ntabwo batumiye bose kuko bagiye turi batatu hagomba kuza n'undi wa kane ntihaza. Bivuga ngo batumiye ni bande batumiye? Ni CNRG. Ya commission de lutte contre le génocide. Commission nationale de lutte contre le génocide. Niyo yorganije yateguye iriya conference internationale sur le génocide. Cafe littéraire rero yari muri iyo ntuzi, yari muri iyo conference nayo yari biri hamwe. Nuko rero bantumiye nk'umuntu usanzwe wandika kuri jenoside ndaza njya muri cafe rero yarimo benshi bari abajene abana batoya benshi bakaba baranavutse jenoside yabaye batazi neza uko yatangiye batazi cyayiteye cyangwa babyumva ntibabisobanukirwe. Nibwo rero umwe mu bana bari b'abajene bari bari aho sinabona imyaka afite ariko ko ari umwana w'umukobwa bamaze ibibazo nk'uko yabibonye bamaze ibibazo byinshi cyane ariko ikibazo cyatumye nyine igitabo kivuga ni icy'umwana w'umukobwa witwa Neri Umulisa Rurangwa ikirango Rurangwa yambaye ikibazo ati wadufasha koma umuntu yasobanura gute jenoside abantu bakiri batoya abana cyangwa bakiri batoya. Namubwiye ko ndibuka ko namubwiye nti ntabwo byoroshye kuko wumva hari kugira ngo usobanure jenoside hari amagambo ukoresha abana abajene batarashobora batumva byoroshye ariko ndamubwira nti birashoboka ko nari maze gusoma ibitabo nanjye byinshi by'abantu basobanuraga jenoside y'abayahudi bayibwira abana babo nk'abo ngabo nyine niza kukubwira. Mvuga nk'igitabo cyitwa Auschwitz expliqué à ma fille cy'umudame witwa Annette Viviorka. Ni igitabo nasomye cyexplica jenoside nyine Auschwitz tuzi ko yari imwe mu nkambi de concentration kandi uramura aho babiciraga abayahudi hafi y'abantu miliyoni 3 muri iyo kambi yonyine. Ukuntu rero ayisobanura neza mu magambo yoroshye. Ni umuhistoriye, ni umuntu professeur, ni umuntu ukomeye wiyizi cyane ariko agakoresha uburyo bworoshye amagambo yoroshye uburyo abana bashobora kubisoma kubyumva. Igitabo cye rwose ugisomye umwana uri muri utangiye secondaire yacyumva cyangwa urangije primaire uzi igifaransa yacyumva. Nuko rero nanjye n'umuntu yahaye ikintu nawe cyitwa le racisme expliqué à ma fille Marocain yitwa Tahar Ben Jelloun umwanditsi ukomeye cyane uzwi cyane. Ndasomye nawe akagatabo ke gafite mu ndimi Italiyani mu Gifaransa. Iyo gasomye explica racisme neza cyane y'ivangura cyangwa ivangura amoko akabisobanura neza mu magambo yoroshye abana bumva nta bitabagoye.
nuko nagerageje nanjye rero kwandika igitabo nageze hano ubwo nyine ngeze hano numva ko ari inshingano mfite kabisa numva umwana yasabye mu izina ry'abandi basabye kubandika igitabo cyabasobanurira narabyemeye nabone birashoboka ngeze hano rero naratangiye uzi ko kapera mu kwezi kwa kane ngeze hano mu kwezi kwa gatanu nagiyeho rwose nkurikiza nyine kubera n'ibintu nkoraho azingira akamaro 20 ngani nkiga noneho ukajya noneho kugira ngo nandike igitabo asobanura jenoside yenda byabagorana ariko noneho nza guhimba ikintu fata umwarimu nyine wize tubwe nkanjye tuzi wize wabyize ubizi wize psychologie sociale yize kuri université wagiye wabaye Burayi uzi indimi nyinshi hanyuma wagenze henshi ubwo mu by'ukuri nishyize muri uwo muntu mwita Jean de Dieu Namahire Namahire akaba afite abana 4 umwe yitwa Yannick Niyomfura afite 17 umukobwa umukurikirwa Alice akaba afite 16 sinuka neza uwo mukurikira akaba ari Ivan afite 14 hanyuma 12 umuherezi we witwa Diane noneho rero aho kugira ngo ugende nandike nkabiye uko twandika ibitabo by'ikaranza muri university yewe nahimbye umuntu ndamufata umwarimu uzi jenoside wayize kabisa kandi wanarokotse uburegesera iwawe uri mu Bugesera Nyamata n'umugore we n'umuganga umwe ni professeur n'umuganga noneho bakajya mbere bajyaga bajyana ku rwibutso Nyamata kureba aho amavuko y'ababari none kugira ngo bibuke none ariko baratinye kubajyana abana babo none rimwe umugabo aza kuvuga ati none uko abana bo bamenya ibyabaye banabibona n'amaboko yabo bayabone ntabatera ubwoba bayumve bayagira yabo kugira ngo bazaneke n'abana babo na histoire n'inkuru y'ukuntu bapfuye bayimenye nabo bakiri batoya bazanayibwira abana babo nibyo bita transmission intergénérationnelle de la mémoire transmission intergénérationnelle de la mémoire yende bwira abana banjye bakazibwira abana babo kugeza igihe isi zarangiye n'ibizarangiye nuko ubu rero igitabo cyanjye umugabo professeur Jean de Dieu Namahire ahereye Nyamata jenoside memorial Nyamata akayivaho akaza abana bakajya hano gufata fanta bavuyeyo aho bicaye rero bakamubaza ibibazo rero bamubaza ni ibibazo abana bakubaza ibibazo nanjye abandi bamubaza ibibazo abana bose bibaza noneho se rero akabibasobanurira ibibazo akabisubiza ibibazo rero birimo nk'umwana akamubaza ati memorial ni ko nabonye memorial Nyamata memorial tujye rero Namahire nk'umwarimu nyine ubizi wabyize akamubwira memorial cyo ari igitabo bandika kuri famille yawe cyo kuba ari memorial ari iriya monument iriya we bakira hariya memorial ari urwibutso nyine nka ziriya memorial ari n'igikorwa tuvuge nka buriya urabona hari memorial ya itarutsindura ya volleyball biruka umwarimu wari Butare ushobora kuba muzi wigisha kuri seminaire Karubanda iyo memoire donc bakagira tournoi ya cyclisme plutôt ya volleyball bamwibuka iyo ni memorial comme action memorial nk'igikorwa cyangwa se memorial saa 10 Anselme nawe wari ufite intuze usine y'amagare hari tournoi ya cyclisme bamwibuka kubera ko yakundaga yavugaga siporo yakoraga abantu siporo y'ikinga cyclisme n'ibyo ni memorial comme action donc nous voulons pas plutôt passer papa professeur Namahire akabisobanurira abana nani makeso ari jenoside ni ese jenoside amegene no nibyo bita pogrom ese byatangiye gute ese abazungu ko bavuga abazungu baje n'amakeso menshi cyane ajyanye n'amateka yacu ajyanye n'ukuntu abazungu baje mu Rwanda azajyanye n'ukuntu abazungu
baciyemo ibice abanyarwanda ibintu bitari amoko bakagira amoko mu by'ukuri ibyo byose ndabisobanura cyangwa ndabisobanura uwo ni amahire nyine akabibasobanurira si ibyo bita bantu amite ibyo na amoko n'ibindi akabisobanura byose none se umuntu ajya bigenda gute kugira ngo umuntu afate umupanga yice mugenzi we, yice umwana we, yice nyina cyangwa yice se. Ibyo byose hari ukuntu hari abahanga babyize, noneho ni amahire professor yasomye rero akabitwaza kugira ngo asobanurire abo bana umuntu ashobora kwica uwundi. Ese nutamuhabura bagiye umuntu igikoko mbere yo kwica umuntu wamugize igikoko bita déshumanisation, ukamugira igikoko cyangwa ukamugira ikintu. Ibyo nkagenda rero ngereranya na showa cyangwa jenoside y'abayahudi, nka noneho nkagenda nsobanura ntange uturere, kuko n'abana hari igihe ushobora kumubwira nk'ikonsept ikintu atumva, ariko kubera ko kidasanzwe kiri mu rurimi akoresha, noneho ariko iyo utanze urugero arabyumva neza. Uzasanga rero mu gihe kitaba harimo ingero nyinshi cyane ku buryo umwana agenda yumva, kandi se making sure yuko abana babyumvise, akababaza niba bumvise neza, kuko niyo nshingano ye. Mwabyumvise, twabyumvise, nusoma ni nka teatro bagenda bavuga. Nibyo nanjye kuvuga hano mu gitabo cyawe iyo umuntu agisoma abonamo plume y'umumetteur en scène cyane rwose, kuko harimo question réponse na jeu, ukabona na espace barimo, ukabona buri muntu ukamva bari Nyamata, ku rwibutso rw'Inyamata hari igisozi, ariko iyo wagiye ku rwibutso rw'Inyamata abonaho n'umwanya wo kubabwira histoire cyangwa akabwira nk'umugide akababwira amateka y'ubuvuzi. Urumva nawe kugira ngo abo bana bamenye ukuntu urwibutso rw'Inyamata kirimo, uko rwaje abahapfiriye. Noneho ukajya igisozi nanone umugide akababwira ubwo ni ukubwira n'isi bamenye imibare y'igisozi. Noneho bahava abana bakamubaza amakestion, bakamubaza ibibazo bakurikije ku byo babonye hariya cyangwa ibyo basomye hariya. Nkamujyana i Murambi, namujyanye muri memorial enye, donc Nyamata, Gisozi, Murambi na Bisesero. Aho hose iyo bavuye rero bavuye kureba bababwiye babasobanuriye, niho baza kubaza ibibazo se rero akabasubiza nk'uko agiye kubibona. Ni teatro ko isobanura nyine nabigize kugira ngo byorohe kuko kujya gusobanura ibintu byose gutya umwana bishobora no kumurambira, ariko iyo mugenda mugira interaction biroroha. Kandi uzarebe hari n'igihe abaprovoka donc atuma babaza ibibazo cyangwa akabaza kugira ngo bamubaze nabo. Nuko rero kugira ngo byorohe, kugira ngo nyine asobanurire jenoside ariko mu buryo bworoshye, nibyo nashaka, nibyo nari nabwiye abana. Ni byiza cyane ko kugaruka ku nzibutso harimo kumenya amateka byimbitse, kuko buri rwibutso uko wagiye biragaragara hano hari chapitre ya buri rwibutso n'ibibazo byagiye bihabazwa, byerekana ko no kugisoma biroroshye. Umuntu ashobora kuvuga ati uyu munsi ndasoma Murambi, ejo nzasome Nyamata, noneho ukazarangiza wowe nk'umuntu udafite umwanya mwinshi, ariko ubundi teatre ni ukuvuga ko byoroshye ko igitabo ni igitabo cyiza cyo gusoma, kuko gifite amashapitre. Uvuga Murambi ukayirangiza ugafata none ushobora gusoma umunsi Murambi, ejo ugasoma Gisozi, ejo bundi ugasoma ibibazo bijyanye na Murambi, ejo Petro na Nyamata, ubundi Bisesero. Urumva ushobora rwose kugisoma mu minsi ushaka. Ngewe ndabona harimo n'igitabo cy'imfashanyigisho, gishobora kuba imfashanyigisho nk'uko wabivuze nyine. Ubundi ngira ngo muri bita quatrième de couverture ya bintu bandika inyuma kugira ngo babwire babwire umuntu uzasoma, bivuze yuko ari igitabo abarimu n'ababyeyi bakwifashisha kugira ngo basobanure bya bibazo
yenda batinya kuvuga cyangwa se batashobora kuvuga kuko ntabwo nk'uko uzabibona ntabwo nanjye nasomye ibintu byinshi cyane nasomye ibitabo byinshi cyane kugira ngo numve ibintu bya jenoside maze imyaka myinshi nisoma kugira ngo rero nitubona nitwaza nk'aba nifatisha wifashisha abandi bantu b'abahanga babikozeho ari abize jenoside y'abayahudi ari abize y'abatutsi ari abize n'izindi zitabuze buriya jenoside nk'uko bivuga muri icyo gitabo hari jenoside zabaye ariko ijambo jenoside ritaravuga kuriya jenoside ya jambo bariho bica abayahudi wari premier minister w'ubwongereza Winston Churchill yaravuze ati we are in the presence of a crime without a name turi imbere y'ibintu y'ubwicanyi tudashobora kubonera izina nibyo kuko bwari ubwa mbere babona abantu bica muri ubwo buryo babahura uko bavutse niho rero muri 1994 1944 niho umwarimu professeur witwa Raphael Lemkin uba mu gihugu cya Polonye ariko umunyamerika wagiye muri Amerika imigire muri Amerika ariko umuyahudi yahimbye ijambo jenoside afata amagambo abiri rimwe mu kigiriki genos bivuga race peuple ni ubwoko abantu groupe humaine noneho inyoko muntu sitiwe niba ari byo dushobora kuvuga noneho na caedere mu Italiyani ijambo ry'ikilatini pagitaliyani ikilatini caedere kwica donc kwica inyoko wihoye ubwoko wihoye ukwemera religion wihoye se donc ubwoko cyangwa se ubwenegihugu cyangwa se ubwoko race nation ubwenegihugu ubwoko uruhu ubwoko ethnie cyangwa imico yawe na religion donc idini bine noneho naho niza kwigira nini kuyagura ariko mbere na mbere jenoside ni kuri etymologiquement bavuga ukurije aho yavuye ni jenoside genos ubwoko cyangwa inyoko no ku muntu hanyuma na caedere bitanavuga ucidere mu Italiyani caedere zirabiya tuer tukiri kwica inyoko muntu none urumva rero nibyo yexplica akagenda babwira ko byaje ko byatangiye aha kuri le monologue du patriote washatse kuvuga iki aho rero ni nk'akantu gasoza urumva amaze kubasobanurira noneho muri monologue du patriote ni akantu nashyizemo karangiza kerekana n'uruka ntabwo ari explication ni umuntu wibutse ukuntu byabaye n'ingaruka zabyo urabona ukuntu avuga ati jewe muri jenoside yanteye isoni aho nari ndi bari nk'i Burayi akajya ahimba igihugu avamo ahimba ubwoko bwe ahimba haturuka kubera isoni ipfunwe yari afite kubera ibyo ni ibintu byabaye ku bantu benshi twabaye mu mahanga icyo gihe kuko ndibuka ko icyo gihe bakubona uva mu Rwanda bati inyamaswa makatsindwa n'Imana mushobora kwica abantu kugeza kuriya mubaho ubwoko bwabo icyo gihe ntabwo kuvuga ngo no ugewe ntabwo nari interahamwe ugenda umututsi ahubwo ababigize niba babona ko umunyarwanda icyo gihe umunyarwanda wese aba ari interahamwe abari yes kuko ndibuka nigeze kujya muri Maurice murabushe singiye muri workshop ya theatre mura n'umujournaliste ukora muri radio Maurice ayamera nayo cyane bamupresence ngo cyava mu Rwanda ati ntasubira n'icyo kubera kuva mu Rwanda neza mu Rwanda byisoni
ntubona ko muteye isoni muratumara amazi mu mazi Afurika murashobora kwicana kugera kuriya muri nyamaswa muri sinzi uko nabavuga ubundi nta nubwo ndetse ngo musobanurire ko jyewe nta nubwo nabibari kandi niyo muze ko bahari nari kuri muri ya groupe nyine bashakaga kwica ntiyambaye umwanya no yahise mbona ndi umunyarwanda birahagije kugira ngo avuge ko ndi ikivumwa ndi n'ikinyamaswa reka ibyo rero benshi rero bagira ngo none kugira ngo batazajya bagutuka abantu bagoze tuvayo tuva muri je nize kera nize kuvuga numva bindambye mva muri Marie Galante muri Guadeloupe kugira ngo batajya bambaza ibibazo nkajya nimvanta nyine none rimwe ndavuga none kuko nemera aho nzanye Rwanda mpanga none kugira ngo rero noneho umuntu akibaza ariko aravuga ati ariko aravuga byabaye biza guhagarara tugira FPR yabihagaritse abantu babuzi mu basubanya ibintu abantu barapfa ariko ubuzima ntibwarangiye niyo tuma mvuga ngo u Rwanda dukompara na bita mu Gifaransa le phénix qui renaît de ses cendres ni yanyoni batwika hanyuma ikaza kuvuka mu ivu ryayo ni mu Rwanda u Rwanda mu by'ukuri mu 94 rwe rwabaye umuyonga rwe rwabaye ivu rwabaye ivu ariko urabona aho rugeze ubu nk'uko nabivuze muri cafe abantu bose iyo mpuye n'abantu muri za Senegal za Côte d'Ivoire za Gabon za Ghana ariko ngo bajya no mu Rwanda kuinvestir bafite amazu bafite business mu Rwanda urabona iyo wareba u Rwanda uko rumeze ubu baravuga ati mu Rwanda rero Rwanda twabonye muri 94 ubu uragenda noneho ugenda fier uvuga ko umunyarwanda noneho cyane rwose ubu ngubu nta muntu ufite urukundo rwo kwita umunyarwanda ntabwo numva ruteye isoni nk'uko byavuga ngo umunyarwanda byarugutegera bivugaga nkurikije ibyo rumaze kuvuga ko muri iriya myaka nyine bicanaga cyane nawe n'abantu benshi cyane hari abantu nabivuga muri iki gitabo ari mu kindi gitabo twari zidafite look d'aporte niho mbivuga cyane ukuntu nize guhura n'abantu muri byinshi babikira Roma urabona abanyarwanda duhuye turamenyana niba uvuze igitaliyani cyangwa igifaransa cyangwa kubera akisa zacu urabimenye ko ari umunyarwanda nk'uko umunyekongo avuga mwumva cyangwa umuwest africain natwe umunyarwanda avuze ushobora kumwumva n'ukuntu areba n'ukuntu aba yifashe n'ukuntu yimyoza ushobora kubona atakubwiye ukabona ko ari umunyarwanda turabona rero ko n'inshuti yanjye tubona bikira abanyarwanda turabaza tuti mu gitaliyani muva hehe muri abahe bati tuva muri Cameroon turakomeza tuba mu gitaliyani tuvugana ariko twakumva accent noneho tugira tuwe wabatuka wiya gukenera ntibari turebe ko bihangana turatutse baraseka nasetse mwigiraga iki nuko haba atakuze bibaza ko byoroshye kujya kuvuga ko umunyarwanda ni ibintu niyo bice gutekereza urumva ko byageraga isoni ukumva rwose utashaka umunyarwanda ariko ubundi baza ko yashize kubera ko hari byinshi cyane mu by'ukuri wavuga uti ubu ngubu nta soni binteye umunyarwanda nta ibibazo ariko ubu aje nabavuga uti nyuma y'ibyo umunyarwanda ubwose wese nyuma y'ibyo ngibyo nagira ngo ntabwo nkumva neza uranyumva ubu ngubu zamurijwe navugaga cyane navugaga nti hari kuba utari uri muri jenoside muri 94 yego uyu munsi ukaba wandika amateka yo muri jenoside muri 94 na mbere yaho wandika amateka izo mbaraga uzivana he kuko ntabwo bisanzwe ni abantu bakeya barimo bandika kuri jenoside ariko batari bahari bivuze iki kuri wowe yego ndabanza kubwira ko icyo ni ikibazo hari abantu bajya bakibaza cyangwa bibaza n'abandi ntabwo abantu bose bandika kuri jenoside y'abayahudi bavuye
bavuye barokotse Auschwitz cyangwa Treblinka cyangwa Zubigwa no aho n'imagination y'ubu ya gatatu ya kane arabyandikaho dabo kwandika ku kintu ifu kudaho ukunda yose kumva ko ari kukigira icyaha ukumva gishaka umurescape ashobora kwandika akavuga histoire byo bita literature testimoniale aravuga uko yarokotse je ntabwo ari byo mvuga ntabwo ngiye mvuga ngo ntabwo nari kwita mvuga ngo ni témoignage ariko ntabwo nari mu Rwanda ushobora kuvuga nani si cy'ubuhunzi ko nabaye impunzi by'ubuhunzi ushobora kuvuga ni dore ko nabaye mu kambi dore ko nize ibibazo nawe nkuko umurescape avuga ati nanjye nari muri jenoside ndakugera ngaha ngizwa na kanaka mpfusha abanaba gutse nawe yewe ibyo nandika kuri jenoside ni ugusobanura ntabwo bisaba kuba uri umurescape wa jenoside oya umurescape wisobanura yarabyize ibi ni ibintu bisaba kwiga kuri jenoside barayiga wiga ideologie wiga histoire bigusaba kumenya histoire cyangwa kumenya psychologie cyangwa kumenya sociologie cyangwa kumenya anthropologie byose kinarabyize ntangira nsoma cyane ibyo Abayahudi kugira ngo bimpe ubushobozi n'ibintu nakoresha nanjye kugira ngo sobanure abantu yewe rero nandika kuri jenoside nanjye bitabo cyane none hari n'ibindi rero utanahabaye genda umartiste ni umuntu ufite ikintu cyitwa empathie n'uwo gihe ushobora kwishyira mu mwanya w'umurescape nkandika ibintu yabayemo ntarahabaye urumva iyo nandika amateatre abarescape babonye baravuga ko biriya bintu utaruhari bamenye kandi ari byo twabayemo kandi nta nabaje ngo mbwira ibyo yagize ko nk'imagina gutekereza ukishyira muri wa muntu wari mu Rwanda ahubwo inteba ukareba narasomye kandi hari n'ibyo nabonye nandi kuri televiziyo urumva umartiste afite capacité yo kwinjira mu empathie ukinjira mu muntu ukaviva ukabaho nk'ibyo yabayeho littérature yitwa Essuie larme c'est toi de vous nagiye gukina natwaje gukina no turakinisha n'ubu tujye gukina Quebec umugore wo muri escape aratubwira ati ararira n'ubu navuze muri cafe ati n'ubwa mbere ndira nyuma y'imyaka yose 10 ishize ati murandije kubera ko muvuze ibintu yewe ntashobora kuvuga kuko justement l'art donc ubugeni ubuvanganzo ushobora gutuma uvuga ibintu wandika ibintu udashobora kuvuga nibyo umwanditsi witwa Primo Levi w'umuyahudi w'umutaliyani yanditse mu gitabo cye cyitwa C'est presque un homme ou c'est un homme en français aravuga ati avuga mu gitaliyani ati scriverò quello che non potrei dire quello che non saprei dire c'est-à-dire j'écrirai ce que je ne peux pas dire I will write what I cannot say I cannot tell urumva donc nzandika ibyo ntashobora kuvuga kuko kwandika biroroha kurusha kuko hari n'undi yavuze ati l'écriture fait passer le cas de l'indicible donc hari ibintu bitavugwa ariko iyo wanditse ushobora kubivuga ubyandika hari ibintu iyo tubona benshi bakoreka kubyandika bamara kubyandika bigatuma baruhuka icyo gihe noneho bashobora kubivuga mwibuke ko ubu niho abarescape nabo batangira kwandika neza ibi byabayeho kera ntabwo byashobokaga ntabwo biba byoroshye n'abayahudi niko byabagendekeye ntabwo bahise bandika byari bigoye ku mpamvu nyinshi ariko bavugaga ibintu bibakwemere bakaba turabeshya cyangwa bavuga ati wewe kuki utapfuye cyangwa se warokotse gute niwe wavuga ibintu babyemera birashoboka wowe cyangwa wowe kuri utarapfuye nuko ntabwo ibintu n'abayahudi baravuga cyane rwose hari amatemonyage y'abantu twabanye mu Italiyani aho nabaye cyangwa abantu barokotse amakambi za Auschwitz Treblinka bavuga ati nkigera i Roma nkigarutse i Roma ntabwo abantu bemera ibyo nababwiye ko ntabwo wumva ukuntu warokoka Auschwitz hari n'abantu rero n'ubwo zo kumva ukuntu iyo nahoze numva ukuntu we Karimana kuri temonyage yawe na murumuna wawe ukuntu hari ibintu nanjye numva nkone kubera ko giye bimenyereye kubyiga no kubisoma byinshi cyane ndabyumva ariko abandi bashobora kuvuga ati mungu wanjye kubona Karimba kiriho ahubwo n'ibintu yakiyemo ni igitangaza bati cyangwa se ati buriya arabeshya cyangwa aragizagera arabona no kuvuga biza gutangaza abantu b'abarescape byagiye bahura n'ibibazo nubwo rero ngo jewe rero nishyira muri umwanya wabo nkagerageza kuvuga kubyandika biranyohera gihe bigamo kugenda hari mbari
ntabwo kubyandika no kubivuga wabisoma wowe bikabikiza ubwo ubuvanganzo niyo mubwira nyine kuri jenoside bagira ibyo bita c'est art thérapie c'est la guérison par l'art donc urakira kuko ubu ndasubira mu kantu nize kuvuga muri cafe nyine mu Italiyani hari umugani bavuga ngo male comune mezzo gaudio ni ukuvuga ngo mal commun moitié joie donc douleur partagée ta moitié guérie iyo usangiye umuntu uri ikintu ububabare bwawe ukabubwira uwundi muntu buroroha uzarebe iyo ubabaye kare inyuma ukagenda ukavuga ububabare bwawe umuntu cyangwa se ukora n'uwundi muntu wababaye nkawe bya bindi byakuvunaga biroroha niyo bitari mal commun donc ibintu musangiye ububabare musangiye théâtre rero roman poésie parce qu'on fait n'amapoésie kuri jenoside aussi il a kuri YouTube ariko kubona umuziki iyo uvuze ibintu abantu bakiyemo abantu barabyumva abantu bigatuma birabaruhura gusoma ni byiza cyane kuko usoma ikintu ukaruhuka ukumva natwe exil yaratubabaje ariko iyo usoma nk'umuntu nawe wabaye exilé wabaye impunzi watanywe wajya mu ishanga agakura ishanga n'ibibazo byose muzi ishanga wumva ushaka kubitwara mukabana nabyo ntibikugire imfungwa ukabivamo ugashobora kumuvinga wose ukazamuka ukajya ahandi ugakomeza ubuzima bugakomeza batangaje kubona ukuntu mwari mu buhunzi ukavanamo ibitabo amateatre bigafasha abana mu myumvire no kugira motivation yo kujya ku rugamba kuko harimo bampaye témoignage niba ari la traversée du désert yatumye baremaka n'amapiyese yamubirizaga absolument cyane ikindi kintu nuko bampaye ibyo ngibyo bitubwira nabyo bambwiye bati Rurangwa ntabwo asaza uko muri 90 ashaka kunyisha dukorera babifataga neza bati iryo banga niriye kuko iryo banga ryawe ryo kuriyona ugakomeza kubana n'urubyiruko ndashaje ndi sogokuru yewe sogokuru my friend gusaza ariko ari gusaza ku mubiri no gusaza ku mutima mu mutwe yewe umutima wanjye ni nk'umwana j'ai un cœur d'enfant nukuri umutima wanjye uhora uri jeune c'est kandi nyabona no kuhora ndi kumwe n'abajene nk'ubu théâtre yanjye ahangaha troupe yanjye irimo abana bafite imyaka 8, 10, 12, 14 irimo abakuze nkanjye ba sogokuru dukina n'abana bacu harimo ingero zose imyaka yose nk'uko kuba ni Bujumbura nakinishaga abantu harimo abakuru n'abatoya baguma turi kumwe ayo mari guhora nyine yenda muri iyo atmosphere yo guseka yo kwikina théâtre yo kwigira poésie yo kwiririmbira cyangwa bituma mubona ko ntashaje ntabwo ndi muto mwavutse muhe mwaka bundi umwaka wavutsemo ni uwuhe 59 mfite imyaka 60 ubwo ni ingahe n'ibiri no numwe 61 kabisa ni grand père sogokuru ariko ntabwo umuntu yabibona kubera nyine gusaza ni umuntu ubwo nijye nizi ariko rero ndashimira Imana byose kuko no kubona tugiseka kubona tukiganira wa mugani abantu baze kudagenda ati utera kanta cyangwa ntamvugira no sinshobora gutera kanta ntabwo wenda ubwo uko genetique yanjye imeze nta kanta natera kanta umuntu asaza se bizareka gusaza ayo mafaranga nayakoresha ikindi iki gitabo rero yego mu gusoza nagira ngo tuvuge uko kiboneka
kuko cyarasohotse kimaze kujya hanze. cyarasohotse Ese hari icyo ufite aho ngaho ngo twereke ko genda gifite kuri ntabwo kiraza kiri mu nzira kuko nari nzi ko nzajya umu editeur wanjye wa Mexico nari nzi ko nzajya Mexico kubizana we yangiriye 300 azohereza muri Canada 20 yabyohereje byari muri poste ubu biro biraza hari 50 bizajya mu Bubiligi hari na 50 bizajya muri Hollande hari abantu banyemereye kubifata bakazaba abashaka bakubona nikiza nzabivuga uwo babibaza aho babivana muri Canada ngifite kuri numerique ni kuri numerique sesa ubwo rero puis nzagishyira no kuri Amazon ndi mu nzira ndiho ndarwana technology ntabwo byose ntabwo yewe nabundi BBC born before computer ndi umuswa cyane muri ntabwo nzi rwose birangora ni nuze ni zoom n'umukobwa wanjye wabingiye sina kwivamo hanyuma ku bijyanye n'indimi kirimo kiri mu zihe ndimi zaboneka mu zihe ndimi yes ubu rero kirimo kubera abo bana bo mu Rwanda abajene bakimbaziye batwandika igitabo kandi nkaba nzi ko harimo n'abanglophone ubu deja benshi mu n'abanglophone rero icyo gitabo kiri mu Gifaransa no mu Cyongereza ariko ntabwo ari igitabo mu Cyongereza no mu Gifaransa ni version ebyiri ziri mu gitabo kimwe donc uba mu page kuva kuri page imwe kugera kuri page 120 130 ni Gifaransa hanyuma page 130 kugera kuri 200 na ni Cyongereza n'ubwo ushobora kugura kwisoma mu Cyongereza no mu Gifaransa mu gitabo kimwe ushobora gusoma mu Cyongereza cyangwa se mu Gifaransa cyangwa ukasoma byose kugira ngo unamenye nayo ma concept mu ndimi zose urumva rero narabohereje ntabwo kinahenda kizaguha amadolari 30 USA ni nka 25 euros 25 y'amayero mu Burayi muri Canada tuzajya mu 35 cyangwa 30 tuzareba donc kizaboneka ndumva nko mu byumweru 2 cyangwa 3 kizaba cyabonetse aho muri Canada turi kumwe kizababwira iyi covid iragoye biratwishe ibintu byinshi cyane ariko tuzayibanaho ntabwo kizaboneka rero mu Rwanda kizagera ryari mbakayimana sinari narangiza nifite no muri version espagnol nagizemo nshaka no kugishyira mu Italiyani n'abadiaspora yacu muri Italy no mu Kinyarwanda no mu Kidage nzabishyiramo nta kibazo rwose ariko kugeza ubu kiri mu Gifaransa mu Cyongereza no mu Cyesipanyol hanyuma hari umuntu wamenyemerera rwose kuzashyira mu Kinyarwanda kandi azabikora ndabyizeye arabizi andusha Ikinyarwanda kuko we yize mu Rwanda yakuriye mu Rwanda nako ngaruke ku butumwa abantu benshi bahurizaho nuko iki gitabo bagikeneye igitabo kubwira abana jenoside ntabwo ari ibintu byoroshye kuba warabikoze rero ugakora ubushakashatsi ugashaka amagambo yo kubivuga ukabishyira mu mfashanyigisho muri outil pédagogique nk'iyi ishobora kuba gusangizwa n'abantu benshi ni ibintu ni responsibility ikomeye najya nkubwire ko kirategerejwe cyane kizabageraho rwose n'ubu kubera ko ari ibya covid nari nzi ko nzagera mu Rwanda njyanye nyine amakopies nkazagipresenta ariko n'ubundi ntabwo birarangira ni haboneka uburyo bwo kujyayo nzaza kuko cyane abana bari mu Rwanda nibo bakinsabye n'ubu rero cyabageraho aho kizabageraho noneho nimara kujya kuri Amazon bizanoroha umwe wese ashobora rwose kukikomandira ndumva vuba cyane kirajya kuri Amazon hanyuma utashoboye utazabona ngo nyimuhe papier ashobora kukigurira ibindi bitabo wanditse umuntu yamenya kuko uyu ni umwanya mwiza wo umuntu aba agize wo kukubona watubwira mu bindi bitabo mwanditse nanditse ibitabo byinshi ibingahe nibihe byo wibuka ubu ngubu ubu natangiye nyine kuri le génocide de Tutsi expliqué à un étranger
cyasohokeye Lille mu Bufaransa none na Bamako muri Mali ari double edition niyo nanditse nyine muri ya projet Equipe de Noir ariko mbere hari igitabo nanditsemo hamwe n'abandi twasabwe n'abasore na university muri Sweden Genèse Afrique tuba twazana ngo tuvuge Afrique uko yari imeze muri iki kinyejana cya 20 cyarangiye tuvuge n'icyo twifuza uko yaba mu kinyejana iki ngiki turimo urumva ubwo rero naribaje Afrika nsubiza inyuma amaso ndeba uko yari imeze ngira ariko harimo n'abandi banditsi b'abanyafurika twafatanije dukora igitabo rero bagikubwira muri Sweden kiri mu cyesipanyol yanakibuze mu cyesipanyol nacyanditse mu gifaransa ariko kiri no mu giswahili bon hanyuma hari ngeze mu Rwanda ntashye mu by'ukuri mvuye mu Bubiligi nanditse igitabo cyitwa Un Rwandais sur les routes de l'exil ubu rero naricaye ndavuga ngo ariko se amateka yacu twabayemo mu buhunzi ntabwo yasigara gutyo ni par devoir de mémoire ni mémoire ni inshingano kuyavuga kugira ngo abantu bazayamenye n'abana bacu bavukiye mu Rwanda cyangwa bari mu icyo gihe bavutse mu buhunzi ari batoya bazamenye twabayemo twebwe n'ibyo ba papa batubyara babayemo ubwo rero nanditse igitabo cyitwa Un Rwandais sur les routes de l'exil mu Munyarwanda mu nzira y'ubuhunzi uvuga rero ubuzima bwanjye ariko nyine buriya hari umuntu wavuze ati mu Gifaransa c'est l'écrivain Victor Hugo Kalima yavuze ati quand je vous parle de moi je vous parle de vous uvuga ngo nanjye ntabwo ari uko wavuze nyine kandi niba uko bimuzi sigenda nabibonye igihe nabonye n'abantu we yo nivuze rero mba nkumvuga nawe umuntu iyo tuma abantu twabanye basomye ibitabo byanjye barisoma bisomamo nabo n'undi wese wabaye urumva rero cyitwa Un Rwandais sur les exil publié à l'Harmattan i Paris muri edition l'Harmattan noneho ubwo nicyo cyakurikiye hanyuma nanone hasi nk'amezi make ngo nze muri Canada hari igitabo cyitwa Au sortir de l'enfer iyo gitabo rero ni fiction kuri jenoside none byari nakubwiraga rero byamfati ukuntu ushobora guhimba inkuru ni genre ni cya gitabo cyiza cyane numvise nanaguze uretse ko ntakitangiraho cya mazina wanjye Rurangwa Artemo uheruze gupresenta kiriya gitabo ni fiction ariko ni fiction realiste uvuga ni ibintu yenda uri Antoinette Adelaide nta muntu witwa Adelaide wabayeho ariko hari benshi bameze nka Adelaide nanjye rero par exemple nk'ubu mohero yitwa Jean Léonard Benimana ntabwo yabayeho ariko hari umuntu niwe rohero w'igitabo Au sortir de l'enfer ni umuntu wari warokoze jenoside hanyuma n'umugore bamwicara n'abana bamuterura imbere abona umugore we bamaze kumukorera ibintu bibi cyane agira ngo yapfuye atoteshwa n'umuboyi we niwe wamukije w'umuhutu w'umuyisilamu mbere aramukiza aramuhisha ku inshuti ye igihugu cyangwa Nyamirambo hanyuma irangiye aza kurokoka nyine aza kujya i Burayi Buruseli aza gusanga wa mukobwa wa mugore we yari azi ko yapfuye interahamwe zimaze kumugira ibintu baramubwiye yapfuye azi ko yapfuye nawe yaje kurokoka ukuntu aza kugiguma avayo bamutwaye bamuhoje ngira ngo interahamwe zamuhoje zamugunga aza gukizwa n'umunyekongo aza guhura n'umuzungu witwa Orlando Padovani w'umubirigi ariko d'origine italienne baramenyera amujyana i Burayi aramurongora hanyuma wa mugabo we rero Jean Léonard bamubaza guhura nyine urumva ni histoire ni roman bahura muri barabemvita bataziranye bigana nko kuya bagraduatinze barahura none aza gusanga wa mugore we wa wundi Jean Lorette ntabwo yapfuye ni wa mugore ko yari yambaye perike adashobora kumenya aza kuva no mu perike hanyuma aravuga ati njyewe urumva ni coup de théâtre hanyuma rero ariko ubwo yamaze gufatana n'undi mugore nyine wundi w'umuzungukazi icyo gihe hariya hanyuma rero abantu bamaze rero kuko itatumye
Jean Lorette asura na Jean Leonard ku bari bahuye ariko umwe yaramaze kurongora n'undi rero muri Roma rero umuntu wese afite kwibaza se buriya bizagenda gute ni byiza cyane guha umusomyi kuko azibaza ese Jean Lorette ashobora kuzana ikosa na Rolando Padovani akarongorwa agasubira kwa Jean Leonard azata Julie Charo cyangwa donc icyo gihe rero amasenari ni menshi cyane ibyo ni imagination y'umusomyi iyo Roma rero ivuga iki yerekana nyine ko habaye umuriro enfer ariko kwerekana toujours la victoire de la mort de la vie sur la mort abantu bijyanye no kuvuga nyine rwa Rwanda rumeze nka nyoni qui renaît de ses cendres ya nyoni yitwa Phoenix ivamo bayitwitse n'ikavamo ikasubika abazima n'ubu rero Leonard yari yapfuye n'umugore harimo baraza gusubira kubaho babyara abana bagira histoire c'était un roman nziza émouvant donc voilà iyo ni fiction ibyo rero nandika hari n'ibindi ubwo aho mba naciye hose mba ndi abantu bari créer un personnage interagissa ibyo ni roman hanyuma rero ubwo nanditse aussi iyo ni roman ariko sur le fond de génocide donc sur le fond de vérité historique wewe uhimba abacaracters personnage ariko ibyo baviva ibyo bibayeho ni ibintu byabayeho nicyo cyiza cyane byoroha no kuvuga bisonga ngo uwo muntu ukavuga ubundi ibyo none byo wowe inshuti yawe par exemple yabayeho byatuma yenda bikugora kuvuga cyane byamugora akabitamika uriya muntu yahimbye impamvu ari byiza ushobora gufasha abantu kwandika c'est ça noneho ubwo après au sortir de l'affaire naje kwandika ngeze hano muri Canada hari ibintu rero nagiye mfasha tuvuge bakaduha iyo bita contribution dans une anthologie ni musangira igitabo wandika texte unakandikiye no mu mirongo rero nabyo nagiye niyo wavuze yitwa quand la langue devient une arme prenant c'est pas moi l'extermination des autres nerekana ububi bw'ururimi iyo rukoreshejwe nabi ingaruka z'ururimi rukoreshejwe nabi aho rero ngenda ndeba nkumpara ndeba esclavage nkareba y'abayahudi nkareba yacu noneho nkareba ukuntu amagambo wari umuntu avuze ati le génocide commence par les mots et finit par les morts génocide itangira n'amagambo igahezwa ikarangizwa n'urupfu n'abapfu cyangwa kwitondera amagambo dukoresha twaze tuvuga ndabyexplica nyine buri hari génocide ikorwa hari ama-étape buriya ahantu bapfa kuvuga génocide ibintu byose bakabita génocide ariko génocide amafazi abantu bayize abahanga bayize notuma nk'uriya perezida wa genocide watch witwa Gregory Stanton afite amafazi 8 ya génocide ucamo muri iyo fazi harimo yitwa dehumanization deshumanisation kugira umuntu inyamaswa kuko biragoye nk'uko umutaliyani w'umusosiyologe w'umutaliyani witwa Roberto Guiducci yavuze ati kugira ngo ubone icyo bita la licenza di uccidere c'est-à-dire le permis de tuer ntabwo byoroshye kugira ngo Karirima ufate umuntu umuteme umuntu nkawe ntabwo byoroshye wize bisaba yuko udabo mbere ya byose umugira inyamaswa cyangwa ikintu none icyo biragoye uko wamaze kumugira inyamaswa n'ituma rero nk'abayahudi babitaga imbeba babitaga microbe muri Hitler yavuga ati tugomba guhanagura microbe peste umwanda l'Europe Judenrein ikidage Judenrein ngo nettoyer de vie Judenfrei ngo bagenda ariko no Judenrein ngo banettoyer purification non donc microbe kugira ngo uhanagure rero microbe izakwica peste yombeba iyo ngurube uwo muntu w'ingurube icyo gihe ntabwo iyo wisha rero uwo muntu ntabwo wica umuntu wica yangurube wica ya microbe wica ya bacille urumva ibyo rero urebye iyo wize neza génocide ahari vraiment génocide nyazo biragenda izo etape deshumanisation hari n'izindi nzimi cyane muzazibona mu bitabo n'ibintu donc
nibyo afate nari nkubajije ibitabo wanditse umaze kubidusobanurira voilà quand c'est ça mvuga ko twitondere amagambo yo dukoresha amagambo y'utayitondera amagambo ashobora kugira ibintu byiza nk'uko ashobora kugira ibibi voilà nicyo gituma rero ari n'umuntu wavuze ati je pense que c'est ni Tahar Benjelloun muri le racisme expliqué à ma fille aravuga ati kugira ngo turwanye racisme ivanguramoko tugomba mbere ya byose kwitondera amagambo dukoresha ibintu bikomeye cyane ibintu byiza cyane ndiho ndareba nari n'usome igitabo cy'umuntu witwa RTI ni ukuvuga ngo lingua terti imperi cy'umuntu witwa Victor Kempfer wanditse langage abanazi imvugo abanazi bakoreshaga nawe aravuga ati amagambo ashobora kuba nta arsenic cyangwa uburuzi ni ukwitonda rero voilà icyo gitabo iyo ntuze rero iyo texte nanditse quand la langue devient une arme prenant la description de l'autre nagendaga nyine nibanda ku magambo abantu bagenda bakoresha kugira ngo abirabura bajyane umucakara muri Amerika muri Zanzibar kandi hose colonisation bazi badukolonize cyangwa se abatutsi babice n'ahandi habaye za jenoside nko muri batari bavuga Namibia Cambodia n'ahandi hose icyo ni intuze ikindi yindi ni ubwo rero hari na thèse de maîtrise nagize par la question de l'ethnicité au Rwanda nerekana nyine justement ibintu bya ethnicité nabisobanuye muri café littéraire amako c'est ibya hamite bantu théorie mythique yaje gute ndumva nabisobanuye muzanabona mu gitabo icyo ngicyo nandira ko n'iki ngiki donc nacyo hanyuma rero iki ngiki cyo cyane mu by'ukuri ariko ubwo simbuza amateka kubona nanditse menshi ari jenoside cyangwa ku bindi ubwo rero cyanyuma les identités lourdes apportées cyasohotse muri 2015 muri 2015 il paraît assez il paraît nanone aramata babona ko aramata aho rero noneho nagiye nibazanye ariko kuki y'umuntu hano muri Canada par exemple cyangwa nk'Iburayi cyangwa muri Amerika iyo umuntu akubaje ati uva hehe uri umuhutu uri umutaliyani cyangwa uva hehe abo ati mu Canada ariko iwacu d'origine italienne d'origine grecque d'origine brésilienne ukuba nta soni uti jewe ndi umutanzania bwo kuti ndi umuhaya ndi umusukuma umutikuyu ndi umuruwo ndi umubembe ndi umurega ndi munande urumva ntabwo bibatera isoni ariko mu Rwanda dufite ikibazo cyo yoze ati usanga abantu benshi umuntu akwaje gutya public mate uri umutu n'umututsi ntabwo usanga dusubije nabi cyangwa kwifata je uribaza ati kubera byabaye kuko justement hari ubwocimo bwabaye histoire yacu n'amaraso menshi hari ubwocimo bwabaye nyine bwa jenoside bituma umuntu agira isoni zo kuvuga yavuze uko hindura amazina yawe hindura aho kubera ipfunwe nyine umuntu akijya bitwaye kwita umuntu cyangwa kwita umututsi ariko kubera ko justement habaye mu bwicanyi bitutera isoni ari ikintu hano ikintu cyiza cyo kuvuga kumva ko wakubona umunyarwanda kutora numva ari nayo gahunda ya leta yaba programme y'umunyarwanda hano hari icyo bita ethnicité zéro ethnicité zéro ni ukuvuga ngo c'est un idéal politique qui substitue l'identité civique à l'identité ethnique ni concept du sociologue Jean Bouchard mu kwitwa donc ukumva uri umusitwari uri umunyarwanda wiyumvemo cyane ubutu ubututsi n'umututsi ntacyo twari umutwara ariko ukumva ko umunyarwanda ukumva ko umunyarwanda donc icyo gihe ethnicité yabaye zero baguma noneho uri citoyen noneho ngenda rero mumpara nkareba nagiye mpura n'abaminisitiri nagenze ibihugu byinshi cyane nkagenda no gusenga ngenda ndeba niho umwuga wa sociologue urareba
ukajya ahantu ukareba umuntu ukareba uko bavuga ukareba imyitwarire ukaganira nagiye mpura n'abantu benshi cyane mu bihugu byinshi cyane noneho nkagenda mbere impamvu kuki umuntu agira isoni ndabyuka nkiri nko muri ibari niga ikidage nari nize kujya kuba ikidage none umwarimu witwa Ursula w'umudage nkabona bamubaza abataliyani bamubaza bagerayo bavuga ibintu bya Einsatzgruppe iriya magrupe nk'interahamwe z'abanazi zicaga abantu zahoraga zigenda nyine mu groupe mobile zigenda zica abantu nk'interahamwe exactement cyangwa abanazi bamubaza ibyo ukabona afite umwe y'uko abo bantu bari abadage nabo ari umudage kandi yaravutse imyaka 40 nyuma y'ibintu aho kubera ko basangiye ubwoko basangiye iyo nationalité y'ubudage donc c'est identité lourde à porter pour elle ibyo rero bibana ahantu hose nyine iyo hari ikintu cyabayeho kijyanye n'ibyo urimo ubwoko bwawe kikaba nabonye nk'umudage nanone duhuriye Oxford ngiye muri maîtrise muri masters graduation ya masters n'umukobwa wanjye noneho kuri table tukana n'umudage wo muri Argentine buriya naragiye no muri Argentine hari abadage bahajya ari abanazi nabo n'abayimigiro gusa ku gihugu Argentine cy'abayimigiro abataliyani benshi cyane 60% ariko hari n'abadage n'abafishe n'abandi noneho umudage akambwira nkabona afite izina ry'idage ariko ugasanga aravuga nyina cyane aravuga famiye nyina we ntabwo famiye yase kubera ko yawe ati nimbuye papa nkabona ko n'umudage barahita banyasosia n'abanazi n'abadage ukabona ntavuga cyane famiye yo kwase birumvikana ko byamuteraga isoni ubwo uvuze abanazi nyine utabibuka jenoside nabo biteye isoni izo rero n'abita les identités lourdes à porter nicyo nanditse ngenda ntanga justement ndakonta des histoires z'abantu uko naganiye n'umuntu nkabona afite gutya natwe tuyatubayeho kuki justement nk'abanyarwanda ayo mpamvu bumva bafite isoni zo kuvuga ko ari abahutu cyangwa abatutsi kubera ibintu byose byatubayeho ku buryo dukoresha kuvuga ko turi abanyarwanda c'est ça les identités lourdes à porter nicyo kizose hanyuma rero ngubu iki rero ni nk'uko nakubwiye kivutse muri café littéraire umwana mbajije ati Rurangwa ushobora kuza gusobanura jenoside yakorewe abatutsi mu buryo bworoshye nawe ntabwo byoroshye kuzagerageza none Imana y'u Rwanda yaramfashije ndagishobora ndakirangiza none rwose numva nezerewe cyane ko nzashobora kugenda ngahura n'abo banako cyangwa n'abazumva bazareba video yacu bazavuga ko cyarangiye surtout uwo mukobwa yitwa Rurangwa Neri Umulisa Rurangwa ndumva rwose niba kubona nkimwereka kuko nabatumye nangita wafe nabatumye cyane kuko yapoje ikibazo yambaje ikibazo gituma numva ari commitment cyane ngomba kucyandika absolutely rero nakirangiye c'est bon reka dusoreza aha ngaha Rurangwa tugushimira iyo kuba icyifuzo cy'umwana uragishyize mu buryo mu ngiro birerekana nyine kuri uri umubyeyi ufite utekereza ku cyo umuntu akubwiye ukabishyira mu ni impano gusaba umuntu icyo umusabye akakibona akakiguha ndizera ko Neri Rurangwa azatwumva akaba ategereje igihe kizamugereraho cyangwa se igihe uzamugereraho ukakimuha mu ntoki ubwo azaza muri cafe cyangwa n'inge present ahandi azayibona cyangwa nuko ikibazo cye cyabonye igisubizo ndagushimira by'umwihariko indimi uvuga ni nyinshi za ikidage cyarabu numva nacyo kigezeho ubundi uvuga indimi zingahe uvuga indimi hari indimi mvuga neza cyane hari n'izindi ngerageza nk'ubu mvugamo Faransa, Italiyani, Icyongereza, Icyesipanyol hanyuma ikidage I get by ndagerageza ikirundi n'ikinyarwanda byinshi ikirundi ndakizi niho nabaye n'ikinyarwanda cy'iwacu
non c'est kiri mu maraso yanjye ariko ni ukubera ko no muri camp twari twahuye tuvuye Kinyarwanda nicyo kintu uriya mfite poeme nahimbiye camp twahuye muri Nyaramazi nyita forteresse yatumye forteresse umutamenwa ahandi urinde donc Nyaramazi kandi yatuye forteresse umuco wacu ko twagumye tuvuye Kinyarwanda turi Burundi muri camp ukagera kwiga ikirundi mu ishuri ugataha ku Kinyarwanda neza rwose uburyo ngubu nta n'uwamenye ko nabaye Burundi uretse ko hajya hacamo akaza tugamba tw'ikirundi kandi ni twiza kuko ntabwo nakwihakana iyo mpuye n'abarundi mu kirundi gusa ntabwo najya mu nahura n'abanyarwanda Kinyarwanda ngo ni ikirundi nyine igiswahili ntabwo nabonye umwanya nize kukiga nzi no kucyandika nabuze no kukivuga ntabwo nize mbona necessity yo kukivuga no kuki ahantu nabaye mu bwiza benshi bavuga majorité y'abanyarwanda n'abakinyarwanda mu ngagara urabibona ntabwo navukiye mu mujyi ngo mvuge Ikinyarwanda kandi jewe nageze no mu mujyi abantu batagifite izo nyo kuvuga Ikinyarwanda ko byari mu bintu inshingano zacu nk'abantu bakuze babayarimo gukundisha abana Ikinyarwanda kuko ntabwo ari kujya kubohera igihugu utazi ururimi rwacyo utanukunda umuco wacu niyo tuma abana batangiye twagize amatorero ari nka groupe zitwa Imanzi ari groupe yitwa Bene Impuhwe ari yitwa Indangamirwa groupe yitwa none amateatro nyine yakayishe mutwa kayishe Jean Marie Vianney ya muri histoire y'u Rwanda Ruganzu Pitié pour la Rêve la Vengeance du Roi amateatro nk'ayo kabisa Tarasisi Rugano urugari rwa Gasabo Inkirane Nyagahinga ibyo bintu twagomba kugira ngo abana bacu babyumva babikunde kuko hari igihe bigezeho kujya bumva ko umunyarwanda biteye isoni kubera icyo bigutera isoni muri discriminate none se yobonaga ufata ku 80 90 abana bafite kuri 40 bigutera isoni bashaka kuba umurundi icyo gihe abana bashaka kuba ndavuga muri residence y'ubuvuga nk'umunyarwanda witwaga yanditse igitabo cyiza cyane witwaga Ndayisabye Nzaramba urumva noneho nyina arambwira ati kugira ngo uzashobore kubaho muri Kongo hindura ukate izina ati Ndayisabiye ubone ko yitwa Ndayisabiye Zaramba ati Zaramba ibyo ni bita désidentification kugira ngo ushobore gusubira gusaba ibintu ibyo rero ni umuntu byarabaye hari abagasa amazina hari abayagize barundi ko byavuze ko bamenya hariho no kwanga ururimi rwawe rero benshi rero nk'ibujumbura ayamandone gihe kimwe ntabwo bavuga Igiswahili ariko urebe nko mu 2007 kugera bataha kujya bajya ku rugamba abanyarwanda abana b'u Rwanda bavukiye Bujumbura bose bari basigaye mu Kinyarwanda kubera nyine izo effort de réhabilitation de la culture de la langue twabikoze abartiste twabikoze abantu abarideri ba communauté Dieu merci yagize abantu mwarakoze cyane ni byiza nibyo bitugejeje ahangaha tukaba dufite igihugu nuko abana b'u Rwanda bagikunze bakagiharanira bakakibohora nagira ngo rero ngushimire nanone kuko kuganira nawe ntabwo bigira iherezo ntabwo turangije mu by'ukuri ko ahubwo bananye mu kiganiro igihe cyari kigeze ngo dutangire gutarama Rurango urakoze cyane Imana y'u Rwanda ikomeze ibarinde ubwo iki gitabo turagitegereje turi benshi hano mu Rwanda urakoze cyane Imana y'u Rwanda ikurinde na muzeka y'Imana murakoze cyane nizere ko tuzasubira kubona umwanya kuganira hanyuma ubwo nyine abanyarwanda abana bo mu Rwanda bakisabye murahishiwe urakoze cyane ndizera ko bari buze kudukurikira mugoroba mwiza umunsi mwiza